Oh my God, they died. Oh, they died. Iki kirunga gihitanye aba bantu nyuma y'uko ubuyobozi bwa Indonesia bwari bumaze iminsi itari mike bwarabujije abantu kuhegera, baba bahaturiye, abakerarugendo ndetse n'abandi bakunda kuhakorera ubutembere bushingiye ku kurira imisozi. Iki ni ikirunga kizwi nka Mount Dukono, kikaba giherereye ku kirwa cya Halmahera. Iki ni ikirwa giherereye mu gice cy'uburengerazuba bw'inyanja ya Pacific. Mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa gatanu nibwo iki kirunga cyarutse. Kuri iki kirunga ku gasongero hakaba hari abakerarugendo banyuranye barimo abo muri iki gihugu cya Indonesia ndetse n'abandi baturutse mu bindi bihugu birimo na Singapore. Ubwo iki kirunga cyarukaga kimwe n'ibindi birunga cyazamuye umwotsi mwinshi cyane mu kirere, ikirere kirahumana, ibi bigendana n'umuriro n'ubushyuhe budasanzwe. Ibi bikaba ari nabyo byahise bihitana bamwe muri aba bakerarugendo. Kuri ubu abamaze kumenyekana bapfuye bishwe n'iki kirunga ni 3, barimo abanya-Singapore 2 ndetse n'umwe w'umunya-Indonesia. Aba bose bakaba bari bagiye mu bikorwa byo kurira umusozi, ariko uyu ntiwari umusozi, wari ikirunga kandi cyari kimaze iminsi Leta yaraburiye abaturage kugihunga. Amakipe akora ubutabazi yatangaje ko yamaze gutabara abagera kuri 17 biganjemo abahiye ariko ntibapfa ndetse n'abandi bakomeretse bikabije. Si ibi gusa kuko hari n'umubare munini w'abandi bakerarugendo baburiwe irengero kugeza n'ubu bataraboneka, aho kuri ubu amakuru avuga ko icyizere cy'uko baba bakiri bazima kiri hasi cyane. Ku ruhande rw'ubuyobozi rwatangaje ko ibi nubwo bibaye biteye agahinda kuko abaturage basa naho bazize kumva nabi kwabo nyuma y'uko Leta itanze iyi mbuzi yo kubaburira kutegera kino kirunga, cyane ko cyari cyagiye kigaragaza ibimenyetso by'uko kiri hafi kuruka. Ni n'ikirunga mu mateka yacyo kigaragara ku rutonde rw'ibirunga biruka cyane kuri iyi si. Abayobozi berekanye ko aba bagiye kuri iki kirunga bakigezeho baciye mu nzira zisa n'ubwihisho kuko bari babizi ko kuhajya byabujijwe. Ese iki kirunga Mount Dukono ni ikirunga giteye gite mu mateka yacyo y'ibijyanye no kuruka? Ese ubundi igihugu cyo cya Indonesia cyo ni igihugu gihagaze gite mu bijyanye n'ibirunga? Jye nitwa Nuello Okoye, iyi ni Nuello Okoye Space. Nguhaye ikaze. Iki kirunga Mount Dukono ni ikirunga cyagiye kirangwa n'ibikorwa byo kuruka cyane guhera mu mwaka w'1933 kugeza magingo aya. Ibi bikaba bikigira kimwe mu birunga biruka cyane mu gihugu cya Indonesia. Indonesia nayo ni imwe mu bihugu bifite ibirunga biruka cyane ndetse kandi bihoramo imitingito, ibi bitewe n'uko ikora ku gace kitwa The Ring of Fire. Aka ni agace gaherereye ku nkengero z'inyanja ya Pasifika, kakaba ari agace gafatwa nk'agace kaberamo tectonic activities nyinshi cyane. Iyo tuvuze tectonic activities hazamo tectonic plates. Ibi ni ibice by'isi biri munsi y'ubu butaka dukandagiyeho. Ibi bice mu miterere yabyo biba bigendagenda hejuru y'igikoma gifashe gitemba buhoro buhoro, nacyo kiba cyaraturutse mu bitare byashongeshejwe n'ubushyuhe buhambaye buturuka mu nda y'isi. Ibi bice by'urutare biri munsi y'ubutaka bigenda bitembera buhoro buhoro. Iyo bibayeho ko bisekurana, ko bitandukana cyangwa se ko binyuranaho bigakubanaho, iki gihe nibwo twumva imitingito, ibirunga bikaruka, byaba bibereye mu gice cy'inyanja cyangwa se ikindi gice cyose kirimo amazi, hakaba habaho gucubangana kw'ayo mazi, imyuzure ikavuka. Ibi nibyo bituma igihugu nka Indonesia gikora kuri ako gace kaberamo ibyo bikorwa ku buryo bwiganje ugereranyije n'ahandi ku isi, ihora ifite ibyago biri hejuru cyane byo guhura n'imitingito, iruka ry'ibirunga ndetse n'imyuzure. Tugarutse ku iruka ry'iki kirunga, nk'uko byatangajwe n'ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters, batangaje ko ibikorwa by'ubutabazi byagiye bibangamirwa cyane n'ukwiyongera k'ubushyuhe ndetse n'umwotsi. Ibi bikaba byakomeje gushyira mu byago abari bagishakishwa batari bwaboneke. Iki kirunga Mount Dukono nubwo cyagiye kiruka guhera mu myaka y'1933, iki gihe cyose ntabwo cyagiye kirangwa no guhita cyica abantu by'ako kanya, ahubwo cyagendaga giteza ibindi bibazo by'igihe kirambye. Aha habaga harimo ingaruka abantu bahuraga nazo ziturutse kuri iyi myotsi kiba kirekura ihumanye, kwangirika k'umusaruro, ndetse kandi ibi ntituniyibagize ko bibangamira ingendo zo mu kirere, cyane cyane abakoresha ikirere kiri hejuru y'iki kirunga. Kuri ubu iyi myotsi kiri kohereza birabarwa ko yageze mu kirere ku butumburuke bubarirwa ku birometero 10. Igihugu cya Indonesia ni igihugu cyagiye kimenyera guterwa kaga n'iruka ry'ibirunga, kuko nk'ikirunga cyitwa Mount Merapi mu mwaka w'2010 cyararutse cyica abasaga 350. Sikyo cyonyine kuko dusubiye inyuma mu mateka ya kera, mu 1815 ikirunga kizwi nka Mount Tambora cyaje kuruka cyica ibinyacumi by'ibihumbi by'abantu bitewe n'umuriro ndetse n'umwotsi uhumanye cyarekuye, inzara cyateje ndetse n'ingaruka zishingiye ku mihindagurikire y'ibihe byose byaturutse ku
kw'iri ruka ry'ikirunga. Naho mu mwaka wa 1883 ikindi kirunga cyitwa Krakatoa cyaje kuruka cyica abasaga 36,000. Abenshi muri aba bakaba barazize tsunami cyangwa se umwuzure watsuwe n'iryo ruka ry'ikirunga. Indonesia gusa ihura n'izi ngaruka zishingiye ku kuba ikora kuri aka gace kazwi nka The Pacific Ring of Fire, ka gace nakubwiye kaberamo ibikorwa byinshi cyane by'isekurana rya bya bitare biri munsi mu butaka bw'isi, kuko hari n'ibindi bihugu aka gace gakoraho. Aka gace gakora ku gice cy'uburengerazuba bw'inkombe za Amerika y'Amajyaruguru n'iza Amerika y'Amajyepfo, gakora kandi kuri Leta ya Alaska, kakanakora kandi ku birwa bya Aleutian, gakora kandi ku Buyapani, kagakora kuri Philippine, kagakora kuri Indonesia ari nayo turi kuvuga, kagakora kuri Papua New Guinea, kakanakora kuri New Zealand. Kuri ubu bibarwa ko 75 kiruka ry'ibirunga byose ku isi bibera muri kariya gace. Ni mu gihe kandi 90% by'imitingito yose y'isi nayo ibera muri kariya gace. Akatuvuga ni The Pacific Ring of Fire. Reka ngushimire cyane wowe wabanye nanjye muri iki kiganiro. Ntuzacikwe n'ibindi biganiro bitandukanye turiho tubategurira kandi twizera ko bizabanogera. Byose muzajya musanga kuri channel ya Nuello Okoye Space. Ikiganiro cya none nahangisoreje, nge nitwa Nuello Okoye. Imana ibarinde.